muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe nka mbashuhuje muka muri kumwe kandi na Dr. Nkiko Nsengimana umwe mu bagize komite nkuru y'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement akaba nashinzwe igenamigambi n'itegeko nshinga akaba kandi na perezida w'inama y'ubuyobozi ya Rwanda Truth Commission ukuvuga ukuri Rwanda. Muvandimwe nkiko rero nagira ngo ngufungure mikoro reka ngufungure mikoro kugira ngo ubashe gusuhuza abatwumva waba uri hunyumva neza muvandimwe nkiko Nsengimana. Ndakumva neza muvandimwe Ngarambe nange uranyumva. Mikoro irafunguye rwose. Murakoze cyane ndagira ngo mbanze nsuhuze abarwanashyaka bishakwe bari kutwumva ubu ngubu nagira ngo suhuze abanyarwanda bose kandi n'abantu bose bakunda u Rwanda bakunda abanyarwanda cyangwa bavuga ikinyarwanda ariko batari abanyarwanda. Nishimiye rero rwose kugira ngo dukorane iki kiganiro. Ubushize twari twahuye n'inzitizi za tekinike nizera yuko zashoboye gukemuka. Ubu kugeza magingo ya ngaho bimeze neza. Ndagushimiye muvandimwe nkiko nkuko natangiye mbivuga uri docteur mu bintu bya science politique ukaba waraminuje rwose muri ibyo bintu bya science politique ndetse warakoze specialité ya relations internationales ngereranije navuga imibanire imikoranire mpuzamahanga ubwo uraza kubisobanura neza niwo nawe wanabyize ikinyarwanda ubwo nacyuze kubikibivugamo ukaba kandi inararibonye mu mateka ya vuba ahangaha n'aya kera kuko uri umuntu ushesha akanguhe Repubulika ya kabiri warayibonye ivuka ubana nayo kugeza ku ndunduro yayo Repubulika ya gatatu nayo birumvikana yego yatumye ujya mu buhunzi ariko ikurikirana hafi ndetse wajyageje kuyikosora byanze urayirwanya bikaba byumvikana kandi ibyo tubihuriyeho ni n'uburenganzira bwacu. Mu bindi bintu byinshi byinshi wakoze navuga bikeya wayoboye societe civile mu gihe cy'amasezerano ya Arusha muri processus ya Arusha ubwo wabona kubyivugira wenda niba ntabivuze neza. Ikindi wabaye témoin expert w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Loni rwashyiriweho u Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi n'ibindi byaha harimo ibyo twemera nka Jenoside yakorewe Abahutu ariko urwo rukiko rukaba rutarashoboye guhana ibyo byaha kandi rwari rubifite mu nshingano zarwo. Mu nsanganyamatsiko rero nayivuze mu kanya nsanganyamatsiko ya kino kiganiro ni tuzavanaho ingoma ya Kagame tunyuze mu nzira y'imfunganwa. Aha rero nkuko twabivuze ku rubuga rwacu twabyanditse ku rubuga rwacu mu magambo makeya turagira tuti opposition nidahindura imikorere ya politique ibi bitambo turimo gutanga bizagumya kuba imfabusa. Tugomba kuvana amasomo akaze mu birimo kubera mu Rwanda aho ubutegetsi bwa Kagame na FPRDMI bwica abantu cyangwa bufunga abandi umusubizo bubahura kuburwanya kandi kuburwanya ari uburenganzira bundi. Uragira rero uti opposition idahindura imikorere ya politique imikorere ya opposition igomba guhinduka ni izihe nenge mu by'ukuri ziranga opposition ku buryo uvuga uti izi nenge cyangwa iyi nenge nkuru muzindi iramutse idahindutse ntabwo urugamba twaza rutsinda vuba. Ijambo ni ryawe muvandimwe Sengimana. Urakoze muvandimwe Ngarambe. Uko byo maze kuvuga nduba ntacyo nakongeraho sina ngombwa. Cyakora navuga yuko wamagani kuva maze imyaka 22 mbese rwose bigaragara yuko ndwanya ubutegetsi bwa Kagame buri mu Rwanda nk'abanyeka ariko ko ndi mu bantu ba mbere bamaze igihe bakurikirana muri opposition kandi bakurikirana politiki yo mu Rwanda kuva icyo gihe. Ikintu navuga ni uko kuva rugikubita kubera ko nge nabonaga yuko
nize muri science politique cyane ibintu ukuntu ubudage bwagiye bukagira aho bugera muri ya ntambara bukagira kuri genocide y'abayahudi nabyize turi muri master icyo gihe ibyo bintu rero ni ibintu iteka byampaye kujya ashobora gusesengura ibintu aho mboneye ibintu bibaye mu Rwanda nabonaga rwose ari ibintu by'agahomamunwa ari amahano hanyuma rero nk'uko kibi cyari kirimo byose nuko genocide y'abatutsi yari yakozwe n'ubutegetsi bwari icyo gihe bwa MLN GCDR ariko nanone bikagaragara yuko FPR DMI bwakoze nabwo ibishoboka kugira ngo iyo genocide ibe bumaze kugera ku butegetsi rero FPR imaze kugera ku butegetsi nasangaga inzira yo kugira ngo abanyarwanda bazongere babe abantu babe bagarure ubuntu u Rwanda rw'u Rwanda bizafata inzira ndende cyane iyo gihe rwose navugaga ko navugaga intango imyaka 30 twari twayigezeho ariko dushobora no kuyirenza dukurikije ibingenda ndeba mbona n'icyo gihe rwose narwanyije abantu b'icyo gihe bari mu nkambi bitwa Galiri bavuga ngo bagiye gutera nkababwira nti ikintu kihutirwa muri icyo baturage batahe bati bazabica nti bazabica yego ariko nimujya mu biri by'intambara bazapfa bakarijana abazapfa bagiye mu Rwanda kandi icyo gihe twashakaga kureba uburyo nangwa za ONG zigenda zikurikira neza ko abanyarwanda bataha ikindi ni abantu mutari mwasesengura abantu tutazi twasesengura ngo turebe impamvu bitumye turi ahangaha impamvu ari amahano yabaye mukavuga ngo mugiye gutera ibyo bintu rwose bizasubiza inyuma u Rwanda n'abanyarwanda none niho turi ibi nanone bikaba bigaragara ngira ngo nongere mbisubiremo muri iki gihe nanone iyo mbona hari imigambi imwe na imwe y'abantu bavuga ngo bagiye gutera u Rwanda nubwo kiriya gihugu gifite ubutegetsi bubi ubutegetsi butigeze buba bubi nka buriya bwa Kagame nta butegetsi u Rwanda bwigeze bugira mu mateka yabo ariko kujya mu buvangugiye mu ntambara rwose utabanje kureba umugambi wawe utabanje kureba aho ushaka kugana utabanje gusubiza ibibazo by'ingutu mu kureka abanyarwanda akaba ariyo mpamvu rwose ari ibintu narwanyije nabyo uribuka igihe cya CPC abantu bavuga ngo bagiye gufatanya na FDR n'abandi wahoze muri RNC uziko twabirwanyije bagenzi bacu muri RNC bamwe babishyigikiye na bagenzi banjye bamwe bo muri FDU babishyigikiye nubwo komite nyobozi ya FDU yari itari bishyigikiye ariko hari abantu bafite imibonere nk'iyo none na n'ubu urabibona ko ibyo bitekerezo bikiriho ubwo rero njye mbona yuko uko gukora kurangwa no kutareba kure abantu bagashyira imbere mu gukorera mu dutsiko no gufata inzira z'ubusamo aho guhurira hamwe nyine ngo basesengure aho bavuye aho bari ubu ngo bashinge inyihangane gatoya uti kutareba kure kureba bugufi ni ukuvuga kureba bugufi kutareba kure abantu bagashaka guhuka banakorera mu dutsiko icyo kintu ni ikintu cy'ingenzi cyane umaze kuvuga uravuze uti no mu mashyamba nako mu nkambi aho twari twarahungiye biriya bintu bya LDR mu by'ukuri nabyo byari bifite imigambi ya gisirikare waravuze uti ndabiri nawe birwanyije mbabwira uti nimureke impunzi zitaye mbese muvandimwe nkiko wari muri iyo nkambi ya heheza ahagana kuri Goma ahagana kuri Bukavu wari muzihe njye nagize amahirwe yuko ntagiye mu nkambi nashoboye gusohoka vuba nshobora kugera inaha mu Burayi
nishobora gukurikirana ibintu ndi nanga hanahageze kare mbese nkomeza kuvugana na za ONG zari mu gihugu zari mu nkambi nari mfite bagenzi banjye twakoranye muri centre wacu nabo bari mu nkambi bambwira uko ibintu bibona nabo babona bati ibi bintu barimo gushoramwo abanyarwanda abantu bazahashirira naho rero na yego ntabwo nari mu nkambi nagize amahirwe ndakumva yego nanjye niyo ari pozisiyo yanjye iyo ngiye kuko nanjye harabona bwe nti biriya bintu mujye kumarisha abaturage kabone nubwo bamaze bitabahanaguraho icyaha na busa ariko na za politike mbi nazo tugomba kuzamagana zo kubeshya abaturage nk'uko byari bimeze icyo gihe ariko hari ikintu nibuka muvandimwe nkiko wanashatse guhunga unyura muri kariya karere ka za Gisenyi nibyo ndabyibuka neza niko cyo itahanyuze icyo gihe kuko icyo gihe washatse kugenda nyine ubikomeye nzi ko byagufashe uri muri za Butare niba nibuka neza ushaka kunyura iri iwanyu muri za Gitarama muri kariya karere nyine ku muhanda wa Gitarama Gisenyi niki cyakubujije muvandimwe nkiko ukizi nkuba arayiganira ko nibyo ni ikibazo cy'abanyarwanda turagagera ku bibazo abanyarwanda bafite ukizi nkuba arayiganira garambe nari koko turimo guhunga umuntu ahunga ubundi avuga ati aha hari imirwano ndahahunze hariya nta ntambara iriho ndahitiraho ariko nageze kuko iwacu nyine ni Gitarama nk'uko maze kubivuga ndimo guhunga ngeze mvuga ngo inzira inyoroheye ni kunyura ku cyome ngakomeza muri Gisenyi kuko noneho nkazakomeza yenda nishobora gusohoka naje kugira amahirwe akomeye gusa hari umuvandimwe nzamuvuga izina nanyemerera ariko yangire neza cyane sinzi abantu bambonye ngiye banyirukankaho wari mu modoka kandi wari mu modoka nari mu modoka nabo bankurikiye mu modoka barambwira bati uramenye ubwo bambwira abantu bambutse bagana aho za Gisenyi iwacu bambutse bakabica bati wowe rero ho ntabwo ushobora kugenda mushobora gutaruka mutari n'umwe mpita ngaruka urumva ko uko nahungaga FPR bigaragara yuko ngo nanone ngomba guhunga abantu kuko bashobora bampora yaho nturuka urumva rero nacyo ni ikibazo nacyo gikomeye kivangura karere gikomeye abantu batagomba kirimo kwica imiryango yariho gusa kandi kirimo kwica nivanguramoko naryo ryishe cyane n'ibibazo bikomeye abanyarwanda bibaticara mbere hakiri kare ngo babanze babicoce nyuma mudakurahiye u Rwanda mu rwibagirwe narwo ruzazimira icyo ni ikibazo nugira koze cyane ndagushimiye nagira ngo icyo ni kintu cyo tujye tukiganira abahitaga muri aho karere wabaga n'umuhutu bicaga abatutsi bo nta n'umwe bavanguraga ariko hanyuma imiryango yazimye y'abahutu bakomoka ahitwa muri Nduga zaba izo za Gitarama za Butare n'izindi wapfa kunyura mu Ruhengeri cyangwa ku Gisenyi bajimije imiryango aho wowe wararusimbutse ariko ntabwo nk'abitwa ba Mayira yarazwi cyane yakoraga muri Minafeti n'umuryango barabishe muri utwo turere abitwa ba Habarugira wiri iwanyu Gitarama barabishe Joseph umwari musangiye n'ishyaka ngira nako we ntore mu ishyaka muri Societe Civile ba Habarugira mwibuka yishwe nabo ngabo nyine b'abahutu mu gihe umugore we wari umuganga yari yishwe nanone n'interahamwe nabyo ni ngirango uramuzi abitwa ba bagatera bitaga Katosi mwene umugabo wari umubanki y'abantu benshi cyane za Ruhengeri za Gisenyi abava mu yandi ma prefecture ya za Butare za Gitarama bagiye bicwa benshi imiryango rimwe na rimwe umuryango wose ukazima ibyo bintu nabyo ni ikibazo kiri hagati y'abanyarwanda ntabwo ikibazo ari cy'abatutsi gusa n'abahutu ikindi cyo
nta mukiga wanyuraga muri nduga ngo bamwicengira ngo ibyo ngibyo nabyo twabivuga. Hari uwuzi wanyuze muri za bute na za gitarama agahutazwa umuryango bakawuza imyo nkuko byagiye bigenda za gisenyaho na za ruhengeri, ni wambwira wenda twakwibukiranya kuko amadosiye tuzi menshi. Navuze ko abaye expert mu rukiko, nanjye nabaye expert mu rukiko, bityo yego ntituzi byose ariko ari amadosiye menshi twabonye. Sinzi niba uretse abatutsi ni ikindi kibazo, jenoside yakorewe abatutsi nta mututsi n'umwe, n'uw'ikimuga n'umukecuru bose baricaga muri utwo turere twose. Ariko abahutu bakomoka muri utwo turere banyuraga muri za gisenyi za ruhengeri barabicaga n'imiryango bakayitsemba, mu gihe abo bitwa abakiga bava muri za ruhengeri na za gisenyi bo rwose hose bagiye bahanyura nta kibazo bagiraga. Hari icyuzi bigize bagira nk'icyo gicyo muvandi mu nkiko? Oya, nta muntu nzi wishwe bamuhora yuko avuka mu majyaruguru. Ntawe nzi rwose aho ngaho. Wa mugani abatutsi barishwe hose, ariko nanone tujye twibuka nanone abantu baharaniye bakarirwanirira gukiza bene abavandimwe bacu b'abatutsi nabo barahari. Ariko rero rwose bivuze ntabwo nzi ariko se yari kuba hari indi ko, ariko ubwo wibuka ko amadarapo yari ahari yonyine gusa muri 1994 mu kwa kane, kwa gatanu, kwa gatandatu amadarapo wabonaga ku mihanda yose. Nawe Mireni zitabaga na za Gitarama urebye cyangwa za Butare uzi ko ari amadarapo ya Mireni na Federi gusa, nta rindi darapo ayandi yose yari yarakunzwe yarabaye mbese nk'uko wa mugani ubona imbwa igira gukigira ubwoba nyine umurizo ikawugira mu maguru. Naho Emile de Federi zitabaga yego, nuko byari biri. Iyo tuvuze rero Federi yakoze amahano abantu bakagira ngo tuba dukabije, kuko yari ifite igisirikare kiri inyuma, igisirikare cyanga kuba iki gihugu cyose kiba mu by'ukuri cya Habyarimana n'agatsiko, ni ku bintu byari bimeze bityo. Umuntu wese utari muri Emile de Federi utaragerageje gushaka ubuhungiro cyangwa se ngo yigure, abenshi barishwe nabyo ibyo tujye tubyibuka. Kuko iyo tuvuga ibyakorewe abatutsi birumvikana, ariko ibyo abahutu bakoranye hagati yabo bakoreye abandi hagati yabo mu by'ukuri abakiga ku bagenduga bishe n'abandi bakiga nabo bari mu yandi mashyaka aho twakwibuka nka nyakwigendera uriya wari muri MDR uriya wari ministre wa affaires étrangères uriya Ngurinzira baramwica, Magorane w'umushiru baramwica, abitwa banzitonda w'amashuri ba Emprisco bakibaho naba yego naba nabari barucuguza bakomoka za byumba barabica. Urumva rero amashitani kuko yari yateye igihugu, ntabwo ibyo rwose byabaye umwaku. Ndetse mu bibazo tufite muri iki gihe hakaba harimo uko abo bakoze ayo mahano yose n'ungu bagifite iyo ngengabitekerezo bakavuga ngo turenze kuri ibyo byose mbere yo kubwirazana ukuri ngo tube tukuyuki. Kuki hari umuntu ukomoka muri aka, kuki hari uwo mu rundi bwoko wumva agomba kwica ubwo kuntu akumva ko kubwica ari ntacyo bitwaye ari yo makiruye? Kuki ukomoka mu karere ndavuga abo babakiga yumva ko kwica umunyenduga ari nko kwica ikimonyo, ibintu nk'ibyo ngibyo? Kuki ukomoka muri ako karere avuga ati wowe mu kiga nk'abo wangura inzira n'abandi wayobotse ishyaka itaremeye ndetse de rugomba gupfa kuko byarabaye? Kuki ngira ngo twagomba kugera ku kibazo cya factionalisme ukwirema kudutsiko nk'intenge nkuru nk'ikibazo nyamukuru mu byoretse igihugu, kandi bikaba nungu bikomeje kucyoreka haba ibiriho bibera muri FPL imbere nk'uko umuntu abibona, ariko no muri opposition bituma itirema ngo igire imbaraga zihagije zo gutsimbura buriya butegetsi bw'agahotoro, ubutegetsi mu by'ukuri bubi kurusha ubundi bwose bwabanjirije mu mateka aho rwose turabyemeranywa. Icyo kintu cy'ukwirema kudutsiko kandi ntibemere ko ari udutsiko, ndetse n'ibibazo utwo dutsiko dutera ntibemere ko bivugwa wavugaho ugasanga abo bicanye nibo bafite ubukana bwinshi. Icyo kibazo rero nagira ngo tuba aricyo kitugane muri aka kagoroba mu
muvandimwe niko wari wanagiteguye ubwo ngubwo nagira ngo nyine nkugarure kuri icyo kibazo nyamukuru ije muri njyawe. Ne urakoze cyane. Nagira ngo mbanze kuvuga no mu basirikare nyine uriya urabizi ko hari abasirikare benshi nabo bagiye mu bwicanyi barahari, ariko nanone hari abandi baburwanyije ariko badashobora kuva ku rugamba cyangwa se ngo bagire ijambo. Tuba hari abantu tuzi duhuriyeho batigeze bagiramo uruhare kandi bayobora ingabo, nagira ngo nabo tujye tubavuga kuko batanakunze no kugaragara hanze aha ngaha baracecetse basana naho baha urubuga mbese isonga ry'ubwicanyi. Hari abasirikare bakoze byiza ko turakoze kugira ngo nabo tubashime mbese bakoze byiza bahungisha abantu bakiza abatutsi bakiza abanyenduga nabo barenganaga cyangwa se nabo bakiga abandi barareyobutse amashyaka atareme NDCDR nabo bahigwaga abo basirikare nabo bariho nabyo tubashimiye kuko ugeze neza ugeze neza. Nibyo rwose nzira zose twagiye tunyuramo duhigwa tutababona ntaho twari kugera. Ariko rero reka ubwo nyine nashakaga kuvuga ku kibazo rwose nagira ngo ngarukiye ku kibazo nari nkuko nari ngitangiye nyine mvuge nti kutareba kure ni ari ibibazo bikomeye. Cya mbere ni ugukorera mu dutsiko, icya kabiri navuga ko ari ugufata inzira z'ubusamo aho guhurira hamwe ngo basesengure aho bavuye mbese bashinga umushinga ukomeye. Ariko ikibazo cya mbere ni icyo cya factionalism. Factionalism ni iki rero? Ni ukureba mu dutsiko. Ndumva ikinyarwanda dufite ikinyarwanda cyabo ni ukureba mu dutsiko nk'uko wabivuze. Mu bantu mu mashyaka cyane cyane mu mashyaka abantu bagiye bishyira hamwe bazi yuko bagiye kugira ibitekerezo byo kurwanya ubutegetsi buriho bakagira ngo barebe inzira zo kurwanya rwakongera ukabona amahoro natwe tugataha. ariko haje kuvuka ko aho kurwanirira ngo kubakira hamwe umushinga wabahuje nyine no gukomeza ishyaka ryabashinze, ahubwo abantu bamwe bakare mu dutsiko bakorera hanze y'inzego. Ni uko nguko bitangira uba mungu ubuyobozi ishyaka riharanire inyungu zabo bwite ahubwo ariho bashaka kuri kubigeza kugira ngo ishyaka ritwikire amabi bakoze ku giti cyabo cyangwa se yakozwe n'ubutegetsi bonse. Bizeye ko niba bari ku isonga y'ayo mashyaka bizabaha ubudahangarwa bwo kudakurikiranwa ku mahano bakoze cyangwa se yakozwe n'ingoma bonse. Ibi twari twabitangiye kubivuga nagira ngo bikomereze, ariko byari byavuzwe neza mu biganiro bishize byatanzwe na mugenzi wanjye Theogene Rudasingwa turi hamwe mu nama nkuru y'ubuyobozi bw'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Yasobanuye neza rwose uko imikorere nk'iyo irimunze ishyaka RNC aho Kayumba Nyamwasa na Chondo Gervasi umwe yakoresheje agatsiko k'abasirikare b'abatutsi bakoranye nawe muri FPR DMI, undi agakoresha kandi gatsiko k'abakadire b'abahutu bakamiwe na MRND CD, nyuma bakamunga ubuyobozi bwa RNC Theogene Rudasingwa yari akuriye. Nyine bakubaka ubuyobozi bwa gisirikare ku ruhande butazwi kandi butayoborwa n'inzego za politiki. Mu ijambo yari yabwiye abarwanashyaka ba RNC abarwanashyaka n'abagize inama nkuru zabo, icyo kibazo yari yakigarutseho cyane ati ibi bintu byo kudakorera mu nzego, ibi bintu byo kudashyira imbere ibibazo bya politiki ahubwo abantu bagashyira imbere imbaraga z'ingabo, ibi bintu ntabwo ushobora kubishyigikira na gatoya.
byaje kumuviramo nawe wari ubirimo nawe na Musonera na Jonathan Musonera na Gahima rwose wasezeye ku bintu bya politiki ubwiye wumva rwose avuga ati nari nizeye ariko ibintu rwose ukuntu byagiye bigenda ati sinzi aho abanyarwanda sinzi icyo bariye n'uwo baruzi mwumvise ko bamwe muri abo basirikare bamwe bafashwe cyangwa se bigemuriye ubutegetsi bwa Kagame ni iki kibazo cya factionalisme ubona ngiyo inenge ikomeye niyo nyine urabona kugeraho abantu baremeye ikintu kandi abandi bakagikurikirana bari mu ishyaka rimwe bababwira bati nyamuneka runaka ari aha n'aha n'aha ariko kuko icyo ushyize imbere ari ukugira ngo umwungi ubuyobozi aba ari we ujya imbere kugira ngo wirinde reba aho bigeze bariya bantu bagiye mu Rwanda ngo bari muri leta y'amajoro ya gisirikare yaba Kayumba none reba bari mu Rwanda n'ubije ngo bankuba nabo barwarinde n'abandi urumva rero n'abantu bagumye n'abandi urumva ni ikibazo gikomeye kuko abantu nibakomeza gukora kuriya nta hantu bishobora kugeza opposition ahubwo ikindi kibazo kizamo nuko nabo bakoranye neza cyangwa se bakorana nabi bakavangura ubona ikibashishikaje nanone ari ukugira ngo babagirire nabi babavuge nabi n'ibintu batigeze bakora n'ababafashije muri ibyo gihe bafashaga neza batangire bavuge bahindukire bavuge bati kuko tutakiri hamwe aba ngaba na abakozi ba FPR DMI n'ibintu nidukomeza gutyo abantu ntibabibone ngo basesengure bavuge bati aha nyamuneka nimuhagarare tubanze twige ibibazo ibi bintu byose barimo kugenda bapangapanga ntaho bizagera rwose navuga nti ingoma ya Kagame nibikomeza uko nguko y'igisuti iziyongera manda ku yindi abari hanze y'impunzi duhera ishyanga abari mu gihugu bahinduke ibishushungwa by'ibikange bakomeze kugaraguzwa hagati murabona ukuntu uriya mwari Diane Rwigara n'umubyeyi we n'umuvandimwe we ukuntu abantu batabahaye batashoboye kubakingira ahubwo bagashaka kwigamba ngo barakorana nabo aho babahaye ibanga rikomeye none urabona ayo barimo kuvuga ngo gahunda bari barimo ni uko nabyumvise ngo ikirego cyabo ngo nuko bari bashyigikiye kuvanaho ubutegetsi bagatuma abaturage bakora insurrection kugira ngo nyine baherike ubutegetsi urumva yabo bantu baba badakorera mu dutsiko abo bantu niba baranakoranye nabo bagomba kubaha ibanga kuko bazi ko ubutegetsi buri hariya ari ubutegetsi bubi banabukozemo baranabukoreye aho hantu rero nta kindi kintu nka factionalisme ituma ugira ngo wa mugani kure mu dutsiko kugira ngo wikingire n'ibintu bitari byanaba kandi bakubwira bati mureke dushyire hamwe wowe ugashaka kureba wa mugani uti nk'aho byarangiye bavuga ngo ugiye gutangira kujya imbere kandi n'icyo kibazo cyawe uko urimo gufasha abandi nubwo hari abantu bagize uruhare mu bwicanyi muri FPR DMI kimwe n'abo muri MLND ushobora kubwira uti mwicujije mukadufasha kumenya nyine amabi yabaye mukadufasha no kubaka igihugu bundi bushyashya
nayo cyaba ari ikintu gikomeye ntibajye muri iyo nzira ahubwo bati aha donc umuntu kuko runaka ibyo bitamubarwaho noneho ni ndamuka ntari kwisunga bazambamba ngiki kibazo gikomeye ku bantu bafite ubwoba nyine kubera amabi bakoze barimo gusenya opposition batabizi cyangwa se babizi cyangwa se babizi nicyo nacyo kuvuga ku kibazo cya factionalism cyo kurema udutsiko. Urakoze cyane. Wavuze uti mugenzi wacu Dr. Theogene Rudasingwa ukuriye parti ishakwe ko icyo kibazo yakivuze akakiganiraho cyane nawe ukaba wamwunganiye. Urakoze kandi tuzanyira tukigarukaho kuko ni ipfundo ryo kugira ngo tube twabona ibisubizo mu bibazo dufite bikomeye cyane muri opposition. Icyo kibazo cya factionalism kiri no kwa Kagame kiramunga ubutegetsi bwo kwa Kagame amaherezo kuzahirima. Ariko rero twebwe dukeneye kubuhirika vuba kugira ngo dutabare abanyarwanda. Iyo factionalism ntiyayikwiye kuturanga. Wavuze mu kanya uti baba birukiriye ibintu batanateguye mu by'ukuri byo koreka imbaga nk'uko babikoraga bakitwa za LDN iki cyose bati dukoze CPC zikaza zigahitana amashyaka yarariho ikwiyubaka ndetse nazo ubwazo zikazima CPC yahise izima bidateye kabiri ariko imaze gukora za dega nyinshi imaze gukora amahano muri RNC imaze kuyakora muri FDL wenda n'ahandi. Icyo kintu rero ngo cyo kunyura inzira y'ubusamo nagira ngo ugire icyo kivugaho kunyura inzira y'ubusamo ushaka izo ntambara udashoboye utateguye neza kuko intambara zidashingiye ku myumvire imwe kuri ideoloji mu by'ukuri ikomeye si intambara watsinda niyo abantu bagerageza kuyitsinda bageza bakanarwana ubwabo mu mwanya wo kugira ngo bayobore igihugu cyangwa se gukora kudeta ku buryo nyine butumvikanyweho nabyo bisa nibyo ngibyo gushyira imbere iyo ntambara nyine idashingiye ku myumvire nyayo no kuri projet de société muba mwarumvikanyeho ndetse no ku makazi hamye ku bibazo byagiye kugeza amagingo yabituma abanyarwanda baryana kugeza ku kwicana. Iyo nzira yo z'ubusamo nagira ngo rwose uzigarukeho mbere yo kugira ngo tuze kureba ya nzira y'imfunganwa nyine nk'uko twavuze tugomba kunyuramo ariko tukamenya aho dushinga ikirenge ku buryo ibyo tuzakora bizaba ibikorwa biramye. Nagira ngo ufate ijambo muvandimwe nkiko. Urakoze muvandimwe ngarambe. Muri make yo sesengu usanga inzira zagiye zifatwa na kwita z'ubusamo abantu bagiye bafata muri opposition batabanje wamagane gusuzuma icyo kibazo cyo kuvuga nyuma kandi twagenda tunakomozaho inzira urebye ni eshatu. Ya mbere ni gukora politiki mu Rwanda kuvuga ngo ufashe gahunda ngo uvuye hanze ngo ugiye gukora politiki mu Rwanda. Ya kabiri nabavuga ngo bashobora gukora kudeta. Ya gatatu niyo yo gushyira imbere imbaraga za gisirikare wishora mu ntambara za huti huti. Gukora politiki mu Rwanda wandikisha ishyaka nshaka kuvuga iki ni ukuvuga n'abantu bajya gukora politiki wandikisha ishyaka avuga ngo uzajya mu matora ya perezida cyangwa y'abadepite uvuga ko wayatsinda nyamara se wayatsinda ute ntumbaze nyuma ugakeka ko ubwo ngo uzasimbura ubutegetsi buriho kuyobora igihugu. Ndibuka kera turi muri FDL twavuze ko tugiye gukorera politiki mu Rwanda ariko twari dufite ikintu dukurikiranye kimwe gusa twashakaga kwerekana ahasigaye tukava mu nzira. Twashaka kwerekana yuko ubutegetsi bw'u Rwanda ari igitugu ari ubutegetsi bw'igisuti ari ubutegetsi butemera ko amashyaka akora ari ubutegetsi butemera yuko habaho ubwisanzure ku bantu ku mutungo wabo mu magambo yabo kwishyira hamwe ku buzima bwabo
nibyo twashaka kwerekana noneho tumaze ku gihe twakekaga yuko tumaze kubigeraho tuvuga yuko ubwo twadukwiye kubayo nibwo nyine wa mugani wari uriyo na n'ubu Victoire Ingabire baje kumufata ariko nanone biza gupfa nyine ko icyo twashaka kwerekana kitabaye kuko nyuma yaje kuzajya mu rubanza yari yavuyemo kandi nawe abitewe na twadutsiko nakubwiraga twamubwiraga ngo nabuvemo ajya mu rubanza yari yavuyemo kandi icyo gihe wabonaga yatsinze byarangiye bigaragara yuko yego bazamufunga ariko yari yatsinze yerekanye yuko ubucamanza budakora yuko azirusa barabikwa babirengaho ubwo icyo gihe bari bamuciriye imyaka 8 babirengaho noneho n'imyaka bayikuba kabiri iba 15 urumva iyo rero wemeye ukajya mu manza kandi twaravuga duti naho bigeze noneho tujye gukorera hanze tubyerekane hanze yuko ubwo bucamanza budakora kuko hari inkiko mpuzamahanga ushobora gukoresha twashobora gukoresha icyo gihe ubu bashatse kuzikoresha ariko zikoresha imitagi ubwo rero ni icyo nshaka kuvuga yuko iyo ni politiki yo gukorera kuvuga ngo uzashyiraho ishyaka ugere ku butegetsi ngo ukorere mu Rwanda ntabwo ni inzira itagaragara dore imaze kugaragara none ndabona imyaka imaze kuba hafi 8 cyangwa 7 ibimaze nta musaruro ahubwo iyo politiki yo gukomeza gukorera mu Rwanda iramarira abantu badashobora no kujya iramarira abantu nyine mu buroko bamwe bari yo kwicuma kuko bamwe barapfa bamwe yabane bamwe barapfa abandi barafungwa ntibashobora no kubagemurira urumva rero ibyo rero ni ikintu ni kugwa mu mutego by'akamama urumva dore nk'ubwo urabona bafasha abantu ejo bundi ubona none wa mugani bagiye kwirukanka gushaka amafaranga y'abavoka ku rubanza rwaciwe kera kubona avoka uretse ko birahenda ariko bizanerekana ko ubucamanza bukora neza kuko iyo wemeye kujya mu rubanza uba wemeye urumva ikindi ni uko udashobora kwemererwa gukora politiki udakorera ubutegetsi bwa Kagame ushobora gukora politiki mu Rwanda udakorera ubutegetsi bwa Kagame wabonye Diane yabisembuye gato avuga ngo ari yamamaje bahise bamufunga urabibonye uriya wa mu docteur ugifunze harya yitwa nde wiyamamaje kuba nitegeka Theoneste nitegeka Theoneste yo kavugwa yari yamamaje ako kanya ajya mu buroko ntabwo ushobora gukorera bamuhigira ibyaha bimwe barega abahutu bose ntabwo ushobora gukora politiki udakorera mu Rwanda udakorera ubutegetsi bwa Kagame rwose mfite ibimenyetso bihagije kuri bamwe twari muri FDU kuri bamwe bari mu Rwanda bari mu Rwanda bahakorera politiki ko ari mahwi n'ubutegetsi buriho urumva nibyo rwose nanjya yenda aho naviriyeyo barekeho gukorera FPR simbizi ariko rero urabona ni icyo kibazo gihari ni umutego ukomeye abantu bagomba kwiroha mu kintu niba ari tactique ntugomba kwikigira strategy urumva ikero ni ikibazo kimwe nita inzira z'ubusamo ikindi navuga nyine ni ibyo byo kuvuga ngo bashaka gukora kudeta ngo bafatanije n'abari mu nzego z'uko byagiye bivugwa ngo za gisirikare n'iperereza ngo nuko bazi imiterere y'izo nzego ngo zirabakunda cyangwa zirabemera kuko bari mu bazishinze bakanaziyobora iyo ukurikiranye iyo nzira y'ubusamo rero bivuga ko ikibazo cyawe ari umuntu witwa Kagame
atari system ya FRDMI icyo biba bivuga n'inzego zishingiyeho aho iyo nzira y'ubusamo ihuriye n'iya mbere maze kuvuga hejuru yo gukorera politiki mu Rwanda ni ugufata leta iyoborwa na Kagame ko ari leta nk'izindi zisanzwe atari leta y'igitugu atari leta y'igisuti urumva nyamara iyoborwa n'abantu bakoze amahano amwe ya jenoside ubona ari abategetsi babona mu butegetsi nk'umutamenwa wo kubaha ubudahangarwa nyine no kudakurikiranwa ku mahano bakoze urumva kandi ikindi baribeshya uko Kagame yubatse inzego za gisirikare n'umutekano nabigereranya n'uko Habyarimana nawe yari yarazubatse inzego zose yarazigonganishaga barazigonganishaga ku buryo nta musirikare washoboraga kumvikana n'undi kugihe cya Habyarimana kuba bakora kudeta no kuri Kagame n'uko ni kimwe nta ushobora gukorera kudeta Kagame kuri iki gihe bivuga ko rwose sisitemu y'igisirikare n'iperereza cyane cyane arabifite nicyo rwose ubwo niyo nagira ngo muvandimwe wari uruvuga factionalisme wayivuze muri FPR irahari ariko icyo tugamije ni ukugira ngo tukore opposition ikomeye yo gukuraho ingoma y'igisuti nk'uko wayivuze iyo factionalisme yo muri FDU ese wabonaga hari yego ubwabyo abanyarwanda turi abanyarwanda mbere ya byose ari abo bo muri opposition hari ibibazo bikomeye by'ingutu bagomba kubonera ibisubizo harimo ikibazo cy'imibanire y'amoko abatwa abatutsi abahutu by'umwihariko amoko yagiye ajya ku butegetsi nuvuga abatutsi abahutu icyo kibazo ni ikibazo cy'ingutu ntekereza ko kitabashije gukemurwa kubera yuko opposition kugira ngo izagere n'izo mbaraga igomba no kubaka ikintu ya projet de société itaziyumvwamo n'abahutu gusa ikaziyumvwamo n'umututsi n'umutwa n'abandi babakomokaho ariko rero icyo kibazo mbese twatangiye tuvuga cya regionalism kironda karere aho muri FDU hari icyo wabonaga muvandimwe nkiko urakoze muri FDU icyo kibazo twara kivugaga cyane ko kiriho ko cyabayeho ikibazo cyaje kuba yuko tutumvikanye ko tugomba kugisesengura ngo turebe ikigitera turebe abakigiranye uruhare bayigizemo uruhare nk'uko twaheraga cyane cyane guhera muri Repubulika ya mbere guhera muri Repubulika ya kabiri ngo tumenye ukuntu abantu bishwe bate byagenze bite kugira ngo ibintu nk'ibyo bishoboke guhezwa kwakushoboye gute kwabaye ryare n'ibindi icyo kibazo rero ukabona abantu wakizana uti ngo twese turi mu nzi ariko ntabwo twahunze bimwe ntitwahunze kimwe ntabwo twahunze bimwe ntabwo twese twishe ntabwo twese twishe kandi umuntu abakeneye kumva wa mugani ko aho murijwe n'undi kugira ngo bumve ko bashobora gutera indi ntambwe icyo kibazo rero twarakiganiraga twakigeraho ukabona ngo dore nanone ibyo azana wavuga uti turagana he icyerekezo ni ikihe ngo none ukumva nyine biragoye ndetse ukabona ni kiri mu bibazo kimwe n'ibibazo byerekeye imburwa ry'abatutsi kiri mu bibazo byatumye tudatera intambwe ikomeye nyayo koko nk'uko twashakaga kuyikora kuko wabonaga hari abantu bafite inyungu y'uko ibyo bintu tutabigeraho ariko akenshi nyine wa mugani nakubwira igihe bakoreraga nyine mu dutsiko hanze y'inzego wagira ngo bafite abantu b'inyuma bo mu kazu basa nk'aho babakoreramo
nuko rero urumva yuko ntabwo byari gushoboka yuko umuntu bajyaneho aho badashaka kujya bashobora gukomeza gukorana n'ukugo nibwo twa none se ayo masepeze bakirema gute mu gihe ibibazo bya kimunze byatumye kinatsindwa bidakemutse aha nagira ngo nshyireho gatoya agaclip hari ka audio k'iminota hafi 5 ngira ngo nshyireho k'umuntu wari umusirikare ukomeye yabaye mu gisirikare cya Byarimana n'umusirikare ukomeye aba no mu gisirikare cya Kinkotanye n'umusirikare ukomeye muri n'abana ho mu Swiss ni Colonel Ndenge nka Baltazar yakoze analiza nziza cyane kwirunda karere avuga ukuntu ari ryo ryamunze abafare aba exfare rikaba mu nga system ya Byarimana ikapfa kuriya igahitana na byinshi ikanatsindwa igatsindwa nabi gusa rero mu gihe bitanavugwa ko ngo ushaka gukira ibinyoro abirata mu gihe bitanavugwa mu gihe abo ngabo nyine muri MNDCDR batemera ko bivugwa ni gute ibintu byakira ni gute ibyo binyoro abanyarwanda babikira by'umwihariko abagize opposition reka nshyira ku gakripu gatoya tugasesengure tugana no ku musozo muvandi mu nkiko abanyarwanda yego ubuyobozi bw'abanyarwanda bwabaye bubi kuva kera ingabo zahanzwe muri 60 macakubiri abazungu bajye kurokirita abahutu bo kuzarwanya abatutsi barwanaga muri icyo gihe barwanyaga muri 60 ariko bahitamo ngo abahutu birukiga ku mpamvu zabo harabyane ko babishaka ariko niko gutyo ingabo zakuze mu macakubiri ingabo zakoreshejwe mu macakubiri kandi bakoresheje cyane cyane impuha hari umuzungu witwa Haro wanditse muri ko bakora revolution muri 59 ubutegetsi bwa gitutsi bwavuze bati ibyo tuzi ku bahutu tuzakoresha ni intambara y'impuha bo impuha zirabashobora bakavuga ati kanaka byagenze bityo bamuvuze ibini bakabifata uko uwo mutegetsi abivuze n'ubu birahari biracyahari turi no mu gisirikare byari bihari hari umusirikare wo ndi Kibungo ndi koloneli we ari komanda w'umunyaruhingiri yarambwiye ati mu koloneli rwose ko ibi by'inkotanyi kugira ngo tubitsinde mwareka tugashyiraho umutegetsi w'umuhutu wo mu ruhengeri ko aritwe abahutu bemewe none urabye Imana akavaho ubwo bateguraga ubonaga ko bategura gushyiraho nsabimana ngo yarwanye iryabega ngo niwe musirikare ukomeye kandi iryabega twari kumwe habe no kuvuga ko nari impari ye ntitwebwe se kwa ngo mwebwe wanyinduka muri byiza turi ibyitso bya kureba bari mu nkotanyi perezida wa FPR Kanyarengwe Bizimungu bise hari umunyenda ubonamo abakiga kwanza bo mu ruhengeri rwanyu ndamubwira nti rero unigwa njyewe nigwa n'akaboko k'umututsi nigwa n'akaboko k'umuhutu si cyo kibazo ubwo kibazo nuko nigwa ndekura we kuniga tuvuge kimwe tungane kimwe mu gihugu cyacu kimwe simuvuga izina kuko ariho ntabwo ari ngombwa nubu ibyo bintu biracyahari hari umuntu mukuru uherutse kubwira abana hari i Burusera ati ahantu ati mwirinde barabasirikare b'abanyenduka n'abagome ari mbona ko abyari imana kera yatumbagiraga tubura n'abasirikare bo babanyenduka bamurashe kandi sibyo abyari imana yatumbagiraga kuko bamuzi bamubonye yambaye ikabutura naramubonye twarakinanaga yari afite akaguru kamwe kagufi gato ugereranyije na kandi inkurikizi y'imbasi yarwaye ari umwana hari ababyemere ko ari byo habe kubaza bati
awanye nuko bamurashye ni kuwe munsi ni ryari nana abo rero bakujije impuha ingorane u Rwanda rwagize kuva kera bakoresheje impuha 64 68 72 73 81 barizinde nayuya impuha bakabeshya ibintu bakabigoreka bakabyira ikundi kandi baracyari bamwe ni bamwe barabimenyereye Ngizimana uranakimbaza abato batigeze muri biriya bintu biye kurwanya impuha ko kurwanya impuha ndanubwo binakomeye umuntu akubwira ikintu wumva rembre sambla ugashakisha ukareba baramurashe koko bamurasiye hehe ryari ahana abo nabo kwamagana ahubwo umuntu gatinya ukavuga ngo banyenduka ngo ni abagome bi kandi bakibagirwa ko Kayibanda abaminisitiri be abaofisiye b'inya bishwe mu maprison kandi abiza birimo ijambo ni rya muvandimwe nkiko ngira ngo uwo muvandimwe Colonel Ndengenka avuze ibintu ati byariho kera byamunze igisirikare byamunze politike y'igihugu ariko n'ubu biriho abatoya bakwiye kureba ukuntu icyo kibazo kimuha cyacika icyo kibazo kimuha rero ntekereza ko kugica iki gica cya mbere ari ukuri kandi rero ukuriye inama y'ubuyobozi ya Rwanda Tourist Commission ni gute rero twakiza abantu iyo ndwara yo kuvuga ngo ndi umuhutu kukurusha kandi ngomba kukwica niba utabyemera ndetse waba unihitiye gusa ndakwica nta kindi kuko wowe uri ikitso uturuka ahangaha uri umunyenduga ibyo bintu biriho wambwiye ko no muri FD wahuye nabyo ariko biranasenya n'ahandi hose icyo kibazo banyiri kugishyigikira banyiri guteka kugira iyo myumvire mibi cyane yo kuvuga ko abahandi badafite agaciro niwe wakomeza no kwanga kuganira kujya ku meza ngo baganire noneho rero mu kusa n'abasoza muri Rwanda Truth Commission ukuriye inama y'ubuyobozi nuwuhe muti uzavura iyo myumvire uzavura iyo ndwara rwose ikomeye cyane ndumva natwe twemeranwa kimwe na Colonel Ndengenka ko iyo ndwara ikomeje ijambo ni rya muvandimwe nyiko bakoze kanangarambe ikintu kiza tuvana aka kaga turimo amagani ni inzira y'ukuri ni inzira yo kugira ngo dushobore kuvugana hagati yacu ibyatubayeho bose abantu niyo mpamvu ni inzira y'imfunganwa kuko ntabwo tuzabohora u Rwanda tutemeye kubanza guhura nyine ngo dutocere hamwe ibi navuga byibazo by'ingutu navuga iki kibazo cy'udutsiko mu mashyaka giterwa n'iki cyo ni ikintu kukiganira ni ngombwa ariko nanone mu bikomeye ni ikibazo cy'ivangura moko ivangura karere icyo kintu abantu bakwiye kwemera iki kintu tukakiganira icyo ndabizi birakomeye ikibazo cya genocide yakorewe abatutsi yashobotse ite uruhare rwacu muri iyo genocide nuruhe ikibazo cya genocide yakorewe abahutu yashobotse ite uruhare rwacu muri iyo genocide nuruhe kuki kudashoboye gukomeza amizero ya revolution 1959 yo kureshya kw'abanyarwanda no kwishyura ukwizana no kugira amahirwe amwe amaraso y'abanyarwanda yavuye ari menshi byashobotse bite icyo ni ibibazo rwose mbona bikomeye tutashobora kuvuga ngo tubirenge icyo rero ni ibintu twari dukwiye muri Rwanda Truth Commission dushaka kuzahamagarira abantu kugira ngo ibibazo nk'ibi byose tubiganire kugira ngo ukuri kugaragare kugira ngo
mbese za responsibility zose zigaragare noneho tubone inzira wa mugani tunwe umuhamuro wo kugira ngo twubake u Rwanda abanyarwanda bose bibonamo. Abanyarwanda barashavuye, ntabwo ari abantu bavuga ngo tubanze gukuraho Kagame uko yamunze igihugu ngo ibindi tuzabikora hanyuma. Ndabishimye, ariko se uzuzuza inama n'umuntu yo gukuraho Kagame mutavuganye, utamubwiye ikikubabaje, utamubwiye icyo utinya ngo aguhumurize, utumvise akababaro, ashobora kukurasa mu mugongo afite imitekerereze nk'iyo ngiyo ya kera. Uzuzuza inama yo gukuraho Kagame udahumurije nyine uwo muntu wundi utamubwiye ngo akwizere, kuko atinya ko mukuyeho Kagame wamuhindukirana nawe ukamuhiga ukamwicira cyangwa ukamwica nk'uko Kagame yabigenje. Ubuse abantu benshi bagiye bavugira ngo bagiye gufata ubutegetsi, Abatutsi benshi bari mu Rwanda babigiyemo, ubuse urubone koko bamwe bishwe muri Jenoside, none abandi nabo arimo kugenda bita hirya hino arabafunga n'iki? Ibyo rero urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane, abantu bagomba kwemera bakaganira, kuko twarashavuye kandi abenshi tukabyumva nyine wa mugani tukanemera yuko hari intagondwa z'Abahutu n'Abatutsi zidukikira zitubuza ko tuvugana. Abantu mu Rwanda yego ni bakeya, no hanze ni bakeya abantu bemera yuko Abahutu n'Abatutsi bashobora kubana neza mu mahoro, bashobora guhana rwose icyizere. Ndabizi ni bakeya, ariko yanyeka ko inzira abantu batekereza gutyo yuko u Rwanda ari urwa buri munyarwanda wese, ko ntawe urusha undi ubunyarwanda, ko ntawe urusha undi gukunda u Rwanda, ko twese dufite uburenganzira bumwe, ikintu nicyo kintu kizubaka u Rwanda. Abo bantu baracyari bakeya, ariko rero nanone ni inzira ntaho izaturuka kugira ngo turwanye ivangura iryo ari ryo ryose, kugira ngo buri muntu wese yumve ko afite uruhare mu gihugu cye kandi afite n'inzego z'ubuyobozi bw'igihugu aziyumvamo kandi nawe azi ko zimurengera. Inzira ni imfunganwa, kuko kugira ngo abantu bemere ko tuvugana ibyo bibazo by'ingutu kandi twemerane kugirana hagati yacu, kugira iyo ntekerezo yo kurinda ubuzima bw'umuntu, yo kurwanya ivangura iryo ari ryose, iyo nzira ni imfunganwa, ariko niyo nzira tugomba kunyuramo, kuko nitutayinyuramo turashize. Ariko nanone ntabwo tuzategereza ko bose bazaza, ntabwo bose bazaza, ntabwo umuntu ntabwo ibintu bikorera ajya bavuga ngo uburo bwinshi ntibugira umusururu, ariko nanone umusemburo cyangwa umunyu ntukorera ubwinshi. Numva ko rero abazaba biyemeje b'Abahutu n'Abatutsi kubera izo mpamvu bati twishyira hamwe ibyo bintu tubicoce turebe n'inzira ni ikihe cyerekezo, ni ikihe dushyize imbere, ni ihe ngengabitekerezo, ni izihe values, mbese ni izihe nzego twumva zaturengera twese. None wa mugani turwanirira izo, noneho wa mugani niba bibaye na ngombwa ko ubipfire, kuko uzi ko icyo waharaniraga ari cyo cyagombye kuzaguha amahoro, kigaha amahoro n'abana bawe n'abazakuvukaho. Inzira ni imfunganwa, ariko abantu bemere tuganire ibyo bibazo by'ingutu, naho ubundi tutabiganira rwose mugenzi wa Nyengarambe, inzira yo kwibohora iracyari ndende cyane, niyo myaka 33 nakubwiye izarenga. Urakoze cyane muvandimwe Nkiko, ndagushimiye rwose, ndumva ntacyo narenzaho.
nk'umuntu ukuriye inama y'ubuyobozi ya Rwanda Truth Commission uvuze ko bikomeye ku bibazo bikomeye cyane, ariko ko inzira y'imfunganwa ihari tugomba kunyuramo kugira ngo ibyo bibazo bizakemuke, tuzavaneho ingoma y'igisuti ya FPRDMI ariko tutayishimbuje indi ngoma yakoze amahano n'abafite imyumvire ya MLNDCD. Nagira ngo rero nshuti mwari muduteze amatwi tubasezereho mwari mumva ikiganiro, tuzavana ingoma ya Kagame tunyuze mu nzira y'imfunganwa nkuko mugenzi wacu n'umutumirwa mukuru mu by'ukuri wari umutumirwa mukuru muri kino kiganiro Dr. Nkiko Nsengimana arangije abikomozaho atanga icyizere, kabone nubwo inzira y'indende, kabone nubwo ibibazo ari byinshi. Muramukeho rero aho bwije aho bwakeye, na mwe umunsi mwiza. Mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Dr. Nkiko Nsengimana, tukaba tuzabasezeyeho naho utaha.